Uyu munsi rero turabagezaho ubugambanyi bwa baramu ba Kizito Mihigo Emmanuel Mugiraneza uzwi ku izina rya Ruhara na Patrick Mico bamuhemukiye bikomeye bikaza no kumuvira mu rupfu. Ibi nyir'ubwite akaba yari yarabyanditse mu gitabo cye, ariko Bwana René Mugenzi akaza kubikuramo ku busabe bwa baramu ba Kizito Mihigo. Umwe mu bari inshuti ikomeye yabanye na Kizito Mihigo muri gereza yabwiye Radio Itahuka ko ubwe yamwibwiriye ko baramube bari za maneko, ndetse ngo anamubwira ko aribo batumye amenyana n'abagabo babiri bamushimuse aribo ba Inspector Aphrodis Nkundineza na Athanase Ruganintwari. Reka duhere ku bugambanyi bwa Emmanuel Mugiraneza uzwi ku izina rya Ruhara. Umutangabuhamya yatangiye atubwira ko ahagana mu mwaka w'ibihumbi bibiri na cumi na gatatu ariko Emmanuel Ruhara yegeraga Kizito aramubwira ngo Polisi y'u Rwanda irifuza gukorana na Fondation KMP ku bijyanye n'umutekano w'igihugu mu gukangurira abaturage kwirinda icyo ari cyo cyose cyahungabanya umutekano wabo. Abaza Kizito niba yakwemera ko amuhuza n'abagabo bakomeye b'abofisiye b'inshuti ze bari gukora kuri iyo proje muri polisi, aranamubwira ngo ni abagabo yizeye b'inshuti ze. Nuko Kizito abwira Emmanuel ko ari kenshi yagerageje gukorana n'inzego za leta bikarangira bashwanye, kuko akenshi fondasiyo niyo yateguraga proje akaba ari nayo igomba kuyishyira mu bikorwa, hanyuma uruhare rwa leta akaba ari ubuvugizi mu gufinansa proje. Gusa byarangiraga finansoma batayihaye KMP, ahubwo Kizito akumva proje bayijyanye ahandi banayifinanshije. Yamuhaye ingero amubwira iby'ishuri rya muzika na proje y'ubumwe n'ubwiyunge yari afitanye na komisiyo y'ubumwe n'ubwiyunge, Minespoc, Mineduc, CNRG n'ahandi. Akaruha yandika proje akazibaha bikarangira bazijyanye ahandi. Icyo gihe Emmanuel yabwiye Kizito ko ari abagabo b'inshuti ze yizeye ko nawe yabizera, ahubwo akabanza akubaka ubucuti nabo noneho akazakorana nabo bamaze kubona ko ari abo kwizerwa. Kizito yemereye Emmanuel ko yabahuza, nuko bapanga gahunda kuri ofisi za fondasiyo. Baje gupanga nabo, Emmanuel azana nabo bagabo muri rendezvous, baraganiriye babaza Kizito uko yumva iyo mikoranire yakorwa. Kizito ati polisi yakagombye kureba ikibazo cyugarije umutekano w'Abanyarwanda, abaha urugero nka ruswa, ibiyobyabwenge cyangwa izindi ngeso mbi, noneho fondasiyo igakoramo ubuhanzi bukebura Abanyarwanda hakoreshejwe indirimbo za Kizito, imivugo, ikinamico n'ibindi. Noneho hagategurwa ibitaramo hirya no hino, polisi uruhare rwayo nanone rukaba ubuvugizi no gufinansa ibyo bitaramo. Bashushe nk'ababyemeranywaho bamubwira ko bagiye kubyigaho, bakabibwira n'ubuyobozi bwa polisi, noneho nyuma bakazakomeza kunonosora iyo mikoranire. Mu gihe rero bari bagitegereje uruhushya rw'ubuyobozi bukuru bwa polisi, abo bagabo bakomeje kugirana umubano na Kizito nk'uko uyu mutangabuhamya akomeza abitubwira. Ngo yagiraga gutya akabona baramuhamagaye bari mu kabari bakamubwira ngo bari kumwe na Emmanuel ngo naze basangire, muri make bamushakagaho ubushuti. Kizito yashimurwaga ku ya gatandatu z'ukwezi kwa kane umwaka w'ibihumbi bibiri na cumi na kane ahagana saa tanu z'amanywa. Abo bagabo nibo bamusohoye mu modoka kandi bari bambaye imyenda ya gisivire. Yari ageze ku matara ayobora imodoka ahitwa ku Gishushu, imvura iri kugwa. Nuko mu gihe yari agitegereje ko ayo matara ayobora imodoka amwemerera gukomeza, umwe muri abo bagabo yagiye kubona abona aramwinjiranye mu modoka. Kizito agira ngo wenda ni lifuti ashaka kuko imvura yagwaga, aramwemerera arinjira. Nuko mu gihe ari kumubaza aho agiye ngo ahamugeze, uwo mugabo ati oya, ni wowe nashakaga, nagira ngo tujyane ugiye kwitaba Afande Gasana Emmanuel ngo aragukeneye. Kizito ati niba ari ibibazo by'indirimbo ati nta kibazo, tugende n'ubundi maze iminsi mbisobanura ku ntumwa za perezida. Umugabo aramubwira ngo nibajye guparika hafi ya RDB bafate mugenzi wabo, basanga nawe ni wa wundi mugenzi we, bose ni inshuti yahawe na Emmanuel. Arishima kuko yumvaga ari mu maboko meza. Nuko aramubwira ati injira tugende, undi ati oya ahubwo vamo uze tugende n'imodoka yacu,
umushoferi wawe uraza kumuhamagara gufata inyuma yo kubonana na afande. Ibyakurikiyeho ni birebire kandi Kizito ubwe yarabyanditse mu gitabo cye nk'uko twakibasomeye. Reka rero noneho turebe uruhare rwa Patrick Mico mu kubuza Kizito amahwemo bamukenesha bamunekesha abakobwa banashaka kumushyingira abo FPL yahisemo bakamuca ku bakunzi be yihitiragamo. Nyuma yaho Kizito amariye kwirukana bamwe mu bagize umuryango we muri Fondation, wavuga ko adashaka kubona baramu we muri Fondation, yarazi ko aruhutse ubutasi bwa baramu we. Ariko siko byagenze, ahubwo bahinduye strategy cyangwa se amayeri batangira kumunekesha abakobwa. Uwo babonaga ari inshuti ye bakoraga uko bashoboye ngo bamwiyegereze cyangwa bakamwoherezaho ababo, gusa bigafata ubusa Kizito akabitahura. Mu mwaka w'ibihumbi bibiri na cumi na kabiri nibwo Kizito yaje kumenya ko Patrick yiyegerezaga abakobwa bakundanaga na we, abakobwa bari pro FPR cyangwa se abakobwa bari bashyigikiye FPR. Wasangaga Patrick ari bo ashimira Kizito. Kizito amaze gutahura iryo banga nibwo yafataga icyemezo cyo gutandukana n'uwari umukunzi we mu mwaka w'ibihumbi bibiri na cumi na gatatu, amaze kumenya ko yari inshuti n'abasirikare kandi ko afitanye ubucuti na Patrick Muramuwe. Inkuru irambuye y'uru rukundo yaje no kwandikwa mu kinyamakuru The Rwandan nyuma gato y'uko Kizito yari amaze gufungwa. Tukaba tugiye kubagiramo muri make icyo gihe ibyo The Rwandan yanditse, hari ku itariki 25 z'ukwa gatanu mwaka wa 2015. Umutwe w'inkuru waravugaga ngo aho umuhanzi Kizito Mihigo ntiyazize urukundo rudashoboka. Bakomeza bavuga bati amakuru agera kuri The Rwandan aravuga ko mu ifungwa ry'umuhanzi w'icyamamare Kizito Mihigo habayemo akagambane katurutse ku bantu bakoranaga hafi ndetse n'urukundo rw'urwingingano. Amakuru atugeraho aravuga ko uwanekaga hafi umuhanzi Kizito ari uwo bakoranaga muri Kizito Mihigo Foundation witwa Laurence Iragena, wari ubungirije mu bijyanye n'ubuyobozi muri Fondation ya Kizito, Administrative Assistant. Rero uyu Iragena yahaga amakuru ya Kizito uwitwa Karungi Allen. Uyu Karungi Allen ni umukobwa ukomeye muri Sonarwa, ari mu bayobozi bakomeye ba Sonarwa, yigeze gukundana na Kizito Mihigo mu mwaka w'ibihumbi bibiri na cumi na kabiri. Umukobwa anashaka ko Kizito amurongora vuba vuba, ariko Kizito agira amakenga. Iragena wari warashinzwe kuneka umuhanzi Kizito mu gihe Kizito yagiraga amakenga uwo mukobwa. Iragena rero ngo yari yarashinzwe kuneka umuhanzi Kizito mu gihe Kizito yagiraga amakenga uwo mukobwa. Yaryamanaga n'abajenero bose b'i Kigali. Kizito abimenye yahise ava muri ubwo bucuti, ariko umukobwa akomeza guhatiriza biranga, anarakarira Kizito cyane akajya yirirwa amutuka kuri telefone. Mbere yo gufata Kizito rero abo bajenero bagiye bamutuma kuneka Kizito, ariko bikanga kuko ubucuti bwabo bwari bwararangiye. Nibwo rero uwo mukobwa ahisemo kujya anyura kuri assistant wa Kizito muri fondation ye witwa Laurence Iragena. Uwo Kizito akaba yari yaramuhaye akazi akirangiza muri Université y'i Butare. Nyuma yo gufungwa kwa Kizito, Allen Karungi yahise aha Laurence Iragena akazi muri Sonarwa, ubu barakorana. Iyo rero akaba yari inkuru yanditswe na The Rwandan mu mwaka w'ibihumbi bibiri na cumi na gatatu ku bijyanye n'icyo kibazo cy'abakobwa bajyaga kuneka Kizito Mihigo. Reka rero dukomeze ku kagambane ka Patrick Mico. Hagati aho Kizito akaba nyine yari afite undi mukobwa wo muri fondasiyo bakundanaga mu ibanga rikomeye. Nyuma ariko amakuru y'ibyo Kizito abamo akajya akomeza gusohoka atangwa n'uwari sekreteri we wabakurikiraniraga bya hafi, kugeza ubwo bashakaga kwica Kizito agonzwe na wa mukobwa yanze, bakanapanga kwica na ya nshuti ye bayiroze. Gusa iyo migambi yombi yaje gupfuba. Umutangabuhamya wacu akomeza atubwira ko muri icyo gihe hari undi mukobwa wari inshuti ya Kizito wari uzwi n'abake mu bari inshuti za Kizito. Gusa uyu nawe Kizito yamaze gufungwa ahita amubwira ko batazakomezanya.
umutanga buhamya akavuga ko bigaragara ko nawe bishoboka ko yakoreshwaga mu kuneka Kizito, ariko ko nubwo yabaye ikigwari agatinya yabaye intwari yo gushimwa kuko ntiyigeze yagambanira Kizito. Ubwo rero Kizito yarasigaranye inshuti imwe atifuzaga ko ijya ahagaragara, ariko kubera Kizito yari yamaze gufungwa ntabwo byashobotse gukomeza guhisha ubwo bucuti, cyane cyane ku bantu bagendaga kuri gereza cyangwa se babanaga nawe, kuko yakundaga kumusura byibuze kabiri mu cyumweru. Umutangabuhamya akomeza agira ati, umunsi umwe mu mwaka w'ibihumbi bibiri na cumi na gatanu bwa mbere Kizito agiye kubona abona Patrick muramu we aje kumusura ari ku wa gatanu ari kumwe n'abandi bo mu muryango we bari kumwe na wa mukobwa. Ku wa gatanu wakurikiyeho Patrick yahise agaruka wenyine nta wundi muntu wo mu muryango wa Kizito bari kumwe, ahahurira na wa mukobwa kuko we yazaga buri gihe basura Kizito bari kumwe. Umutangabuhamya akomeza agira ati, nyuma batashye Patrick yasabye uwo mukobwa kumuha lifti kuko yatahaga Kimironko kandi nta modoka yari afite. Umukobwa aremera, nuko bageze ahitwa Le Printemps Patrick ati, ndakugeza aha ariko ndifuza ko twabanza tugafata akanya tukaganira. Ati, ndifuza kukugira inama ukirinda Kizito ukarinda n'ubuzima bwawe kuko Kizito ni umuntu mubi wo kwirinda. Patrick ati, ni umusitari nk'abandi bose. Ati, nta musitari utari ikirara azakubabariza umutima, afite abakobwa benshi bamukunda. Ngo umukobwa aramubwira ati, ntacyo Kizito atamubwiye ku bijyanye n'abakobwa yagiye akundana nabo n'impamvu byangaga. Patrick niko gukomeza agira ati, Kizito ni umutindi. Ati, nta dufaranga yigirira. Ati, ninjye wamuhaga amafaranga yo gusohora indirimbo. Umukobwa ahita amusubiza ko atakundiye Kizito kubera amafaranga. Ati, kandi ibyo Kizito yatunze byose ndabizi. Ati, yewe na income ze nzi aho zaturukaga yarabimbwiye. Umutangabuhamya akomeza avuga ko Patrick ashobora kuba yari yibagiwe cyangwa se atazi ko uwo mukobwa ari we wacungaga proje n'imitungo ya Kizito za konti ze zo mu Rwanda no hanze, niwe wari uzi uko zihagaze. Kizito yari yaramushyize en contact n'abakozi ba banki. Hari n'abari baraje kumubaza Kizito akimara gufungwa niba atazi aho Kizito yahishe amafaranga yari yarakoreye muri NEC, komisiyo y'amatora, mu mwaka w'ibihumbi bibiri na cumi na gatatu. Ariko Kizito amafaranga yose yari yaramaze kuyakura kuri konti ze, yari yabitse ahandi mu ibanga. Umutangabuhamya akomeza avuga ko Patrick yabonye bimuyobeye. Yagize ati, ariko wari uzi ko Kizito yananiye FPR, yanze kuba umunyamuryango wa FPR, yanga kuyikorera, badusaba ko twamushyira mu ihaniro, twaramwinginze turagoragoza aranga kugeza ubwo FPR ifashe umwanzuro wo kumujugunya. Ati, niyo mpamvu ari muri gereza. Ati, se utekereza ko azavamo? Ati, reka da, ese ubwo muzakundanira muri gereza? Umukobwa ati, ahubwo ubu nibwo akeneye gukundwa ubwo yanzwe na bose. Ati, naho ibya FPR sinyitinya kuko sindi muri politiki, kandi gukunda si icyaha, ni ubuzima bwite bw'abantu, nta mpamvu yo gusaba uburenganzira FPR. Ngo umukobwa yaramushimiye asohoka mu modoka. Yageze mu rugo afata telefone ahamagara Kizito arabimubwira, barumirwa, baramugaya, baramwihorera. Hashize iminsi Kizito afata umwanzuro wo kubibwira umuryango ahereye kuri mushiki we ngo ahane uwo mugabo we, kandi ko uwo mukobwa nagira icyo aba bizabazwa Patrick. Iterabwoba ryarakomeje kuri uwo mukobwa, bamukanga ko bazamwica bamugonze cyangwa se atapfa bakamuroga. Kizito akamwanga, bamuhamagaraga kenshi bakoresheje nimero za telefoni zitagaragara, ariko kubera inshuti bari bafite muri RURA zikabafasha kumenya detaye z'ababiri inyuma. Ubuhamya rero buracyakomeza, abakunzi ba Radio Itahuka, tuzabagezaho ibindi twabashije kumenya mu icukumbura rya Radio Itahuka. Ariko hagati aho tukaba tunasaba baramubanya kwigendera Kizito Mihigo, aribo Patrick Mico na Emmanuel Mugiraneza uzwi ku izina rya Ruhara, ko niba bifuza kugira icyo bavuga ku byatangajwe n'uyu mutangabuhamya, bahamagara Radio Itahuka kuri ikimenyetso cyo guteranya 1 202 509 6774, bagasaba guhabwa amahirwe yo gutanga nabo ubuhamya bwabo.
Munguita ariro tuzabageza ho ibyago kisto mihigo yanyuzemo mu gihe yageragezaga gusohoka mu gihugu. Ubwo rero murahishiwe hagataho na baragize Imana nkababwira nti nakagaruka.